oya ikuzimu umukozi w'ikuzimu ninde Yesu ashimwe, Yesu ashimwe inshuti za Kristo Yesu, ndabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Mbazaniye rero ijambo ry'Imana. Igihe kinini tutabonana, ariko mbazaniye ijambo rikubwira ngo ese ufite umuntu ukugeza aho Yesu ari? Oh haleluya! Ufite umuntu ukugeza aho Yesu ari? Mu bantu mugendana, mu bantu mubana, mu bantu musangira, mu nshuti zawe, harimo umuntu w'umumaro ukugeza aho Yesu ari. Nugera kuri Yesu ntuzasigara uko wari uri. Nugera kuri Yesu hari byinshi bizahinduka ku buzima bwawe. Nagiraga rero ngo nkubwire ngo shaka umuntu ukugeza kuri Yesu. Hari abantu b'intwari bajya bageza abandi kuri Yesu. Imana ishimwe cyane. Reka dusome ijambo ry'Imana riri muri Luka, haleluya, ibice 5 umurongo wa 17. Imana ishimwe. Turi bugeze ku murongo wa 26. Haleluya. Mutwe w'ijambo uravuga ngo Yesu akiza ikirema gihetswe n'abantu 4. Amen. Ikirema gihetswe n'abantu 4. Amina, haleluya. Leta ya bini wa yasire dry. Iki kirema cyari gihetswe n'abantu 4. Aba bantu 4 ni abantu b'ingenzi. Aba bantu 4 bagize ishyaka. Aba bantu 4 bagize umutima w'urukundo. Imana itugirire neza. Bantu bo mu minsi ya none mwihangane nta rukundo mufite. Haleluya. Buri mwe wese aba yipfaho, buri mwe wese yirebaho, nta muntu ukigira urukundo. Ariko Bibiliya itubwiye ngo Yesu akiza ikirema gihetswe n'abantu 4. Nshuti zanjye, iki kirema ntago cyabashaga kwikuraho kiri. Iki kirema ntago cyabashaga kugira ikintu kimarira. Ariko habonetse abagabo b'Imana 4. Mana ishimwe cyane. Habonetse abagabo b'Imana 4. Mana ishimwe. Bari mu mwuka w'Imana, bari mu rukundo rw'Imana. Nasomye ijambo ry'Imana rirambwira ngo umuntu udafite urukundo nta Mana azi. Twavuga ngo amen. Haleluya. Mumbabara abantu bankurikiye mwese twumvira ijambo, urigira iryawe nanjye ndigira iryanjye. Aba bantu 4 bari bafite Yesu muri bo. Barareba bitegereza umugabo mugenzi wabo, babona nta bushobozi afite bwo kwigeza ahantu Yesu ari. Amen. Haleluya. Baratekereza bavuga ngo nyamara uyu mugabo mugenzi wacu, uyu mugabo arababaye, uyu mugabo amaze igihe kinini ku gisasiro arwaye, tumuteruye tukamujyana aho Yesu ari, hari imirimo Yesu yamukorera. Natangiye nkubwira ngo ukeneye umuntu ukugeza kuri Yesu. Haleluya. Mu bantu mubana ukeneyemo umuntu ukugeza kuri Yesu. Izo nzira zindi zose urimo ntacyo zizakugezaho. Ukeneye umuntu muzima ufite urukundo rw'Imana ukugeza kuri Yesu. Baramuteruye bamujyana aho Yesu ari, ariko Yesu yari mu bantu benshi mu kivunge cy'abantu, ari mu bantu bamugose. Haleluya. Ngo babura inzira yo kumucishamo. Iki kugaragariza urukundo rw'aba bagabo, babuze ahantu banyuze uyu murwayi cyangwa iki kirema kugira ngo Yesu abashe kumukiza. Twavuga ngo amen. Haleluya, haleluya. Haletakini bini dry sire gloria. Mana ishimwe cyane. Barangije babuze inzira, batekereza igitekerezo cyo kurirana cya kirema. Baramwurirana, ariko ndafashijwe bamujyana ngo hejuru y'inzu. Ayiwa, ndumva ashimishijwe n'ijambo ry'Imana. Bamugejeje hejuru y'inzu, ntago bitaye ku gaciro k'amategura yari asakaye iriya, nta nubwo bitaye kuri nyiri iriya, ahubwo babitaye ku rukundo rw'icyo bashakaga kugeraho ngo bageze uyu muntu kuri Yesu. Ndanezerewe cyane. Aba bagabo bagaragaje urukundo, bajya kuri ariya mategura y'iriya nzu batitaye ku gaciro kayo. Icyo bari bafite muri bo
ni urukundo rwo kugeza iki kirema kuri Yesu. Barangije ngo bakuraho amategura, bamaze kuyakuraho bamumanurira imbere ya Yesu. Haleluya! Ngo Yesu abibonye aratangara, aravuga ngo wa mugabo we, haguruka, ibyaha byawe urabibabariwe. Yo, Imana ishimwe cyane, ibyaha byawe urabibabariwe. Noneho abafarisayo, ariko nshuti yanjye, abafarisayo uzi ko bahozeho kuva na kera koko. Hari igihe tujya duhura n'abafarisayo muri iyi minsi baturyanira n'inzara, rero batujonjora nk'abajonjora ibishyimbo. Reka nkubwire, uzi ko na Yesu yagendanaga n'abafarisayo barwanyaga imirimo yakoraga. Haleluya! Amaze kubwira iki kirema ngo ibyaha byawe urabibabariwe, ngo baribwiye mu mitima yabo, ngo baravuga ngo mbese uyu muntu ni muntu ki, ngo mbese ntiyigereranyije ra, ngo arigereranyije, ngo nta wundi muntu ubasha kubabarira ibyaha ngo uretse Yesu. Mana ishimwe cyane. Haleluya! Ariko Yesu kuko yari Yesu nyine, hari umwana w'Imana afite mwuka wera. Imana iguhe mwuka wera, Imana iguhe mwuka wera ujye ubasha kurondora abo mugendana. Imana iguhe mwuka wera ujye ubasha kumenya bakwiyoberanyaho. Imana iguhe mwuka wera ujye ubasha kumenya ibitero biguteye aho biturutse. Haleluya! Mumvugire ngo Imana ishimwe kandi habwe icyubahiro. Oh haleluya, haleluya, haleluya. Reto pire dry sire. Ndumva nguwe neza, ndumva nejejwe n'ijambo ry'Imana. Yesu arababwira atari kose, ni kuki mwibwira mu mitima yanyu, hari ukubwira uyu muntu ngo ibyaha byawe urabibabariwe, no kumubwira ngo haguruka wikorere uburiri bwawe ugende. Icyoroshye ni iki? Tuvuge ngo amen. Haleluya! Imana ishimwe. Ndagira ngo nkubwire rero, uyu munsi ukimara kumva iri jambo, ntucibwe intege n'abafarisayo bakurwanya, ntucibwe intege n'abafarisayo bari kukugenza. Haleluya! Kuko Yesu yakoze ibyo yagombaga gukora. Barangije baratangara, batangazwa n'imirimo y'Imana, batangazwa n'ibitangaza Yesu akoreye uriya murwayi. Haleluya! Batera umugongo abafarisayo, wowe ukora icyo wahamagariwe. Haleluya! Ntubemerere gucika intege, ntubemerere kudohoka. Haleluya! Komeza urugendo, ukorere Imana yawe, imirimo igaragarire muri wowe. Haleluya! Bazageraho baha Imana icyubahiro, kuko abafarisayo baturwanya bo barahari. Haleluya! Barahari, ariko we komeza urugendo, ukorere Imana yawe, izagukorera byinshi ndabizi neza. Haleluya! Imana rero yatabaye uyu mugabo. Amina. Haleluya! Werekanywe, wagaragarijwe urukundo n'abagabo bagenzi be. Nawe ukeneye abantu bakugaragariza urukundo, nawe ukeneye abantu bakwereka ko muri kumwe, nawe ukeneye abantu bakugezaho Yesu ari, kugira ngo ikibembe ufite kibashe kukuvaho. Imana ishimwe cyane. Hari ibibembe dufite bitandukanye, hari ibibembe dufite by'icyangiro, hari ibibembe dufite by'ubugumba, hari ibibembe dufite by'uburwayi, hari ibibembe dufite by'ubushomeri, hari ibibembe dufite Mana we byatugose. Ariko ndagira nkubwire ngo ukeneye umuntu ukugezaho Yesu ari, kugira ngo ibi bibembe bikuveho mu izina rya Yesu. Imirimo y'Imana yerekanirwe muri wowe. Imana ibaha umugisha. Ndabakunda cyane, mukomeza mudukurikirana, mukanda subscribe, kugira ngo umuntu wese ajye abasha kudukurikirana ibiganiro by'ijambo ry'Imana n'ubuhamya. Murabizi ko bukunda gucaho. Imana ibaha umugisha. Ndabakunda cyane. Shalom, shalom, shalom.